Naje ndi Rugira w'u Rwanda n'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi. Bityo rero umusaza mukuru, papa w'Abanyarwanda b'abakene n'abatishobora n'abatishoboye bose n'abanyabibazo bose bose, abafite ingorane izikomeye n'izoroheje n'iziri hagati no hagati. Bityo rero abatabizi mubimenye, umuruda mukuru narahasesekaye, umunyapolitike mwiza w'amahoro, inyangamugayo ryahamye, kurenganura abantu niyo ntego yanjye nk'umusaza nyawe, sogokuru wa rubanda na papa w'imfubyi n'abapfakazi n'abapfakaye, abatishoboye bose, abafite ubumuga n'abadafite ubumuga bose bose, n'abari mu ngorane imbere mu gihugu no muri diaspora kandi baziterwa n'abandi, n'abakabibakemuriye nabo ntibabibakemurire, abo nabo barabasonga, nabo babaraza ku musonga, kubera nta mukuru utagira mukuru we. Abatagira ba sogokuru na ba nyogokuru, nje umusaza w'umunyapolitike ndahari, sogokuru wa bose, kandi nkaba se w'imfubyi n'abapfakazi n'abapfakaye, umuyobozi nyamuyobozi kizigenza, umuruda w'umudemokurate nyawe, papa demokarasi nziza kandi yihuse, yihutana iterambere rya bose, apana kuri bamwe. Ubundi sogokuru wacu akaba Barafinda hasi nk'umukuru w'umurura mukuru. Yego. Uhagaze imbere mu gihugu. Babwire. Icyo arikora nya ubyumva utyo kandi ubyitewe niko bimeze, nawe Kagame we. Yego, birumvikana. Bamufata bate? Bamufata bate? Umuruda mukuru we, ibyo birasobanuka, birasobanutse, birumvikana hirya hino ku isi yose, naho abandi nabo bazasobanura ibyabo. Banjye niwe wajya kwakira inkwano, padiri niwe wajya kuvuga ijambo nka se w'umwana. Ubundi sogokuru wacu akaba Barafinda hasi nk'umukuru w'umurura mukuru. Komeza ubabwire, ubasobanurire, bahe wino neza neza bakumve. Abagore b'imfubyi n'abana be. Barafinda akaba asaba imfubyi n'abapfakazi, bivuze niwe papa wabo, umuda mukuru ubwo aramutse butarafata irangamuntu. Yego, basobanurire neza ku isi yose babyumve, igihugu ku kindi, gihugu ku kindi, umugabane ku wundi, umugabane ku wundi, isi yose, inguni enye zose zo ku isi. Umuruda mukuru narahasesekaye, sinaje njyenyine, naje mpetse ibikapu by'ibisubizo by'ibibazo byugarije Abanyarwanda bose n'abanya East Africans n'Abanyafurika n'ikiremwamuntu ku isi yose, tuzanye n'abaruda. Abantu barabyumva, ni uko bimeze, ni nako bipanze, ni nako Imana yabigennye. Babwire. Mwongere kubaza ibindi bibazo. Abo bakubaza ibibazo babwire baze kunibariza, babaze ibibazo bahamagara ku nomero yanjye bwite, bayihamagaraho amasaha 24, iminsi 7 yose. Ubwo niyikurikira ni *25783428622. Turabitaba amasaha yose kandi twitaba bose, ntituvangura abakuru n'abakiri bato. Yego, babwire. Bakwakame kabo ubuti byo kumwibaza, mubaze, agira ibiganiro bya buri munsi. Umusaba ijambo, reka atariho umusataje ijambo ku bantu bose bavuze ijambo. Ku isi yose baka ijambo, tukabaha ijambo, tukabasangiza ijambo. Babwire dusangire ijambo ku isi yose. Babandi araganira yahise agatangira akabati muhamagare kuri nomero yanjye dore ngiye, akayishyiraho ati ngo nimumpamagare mu mwicyo mutekereza ngaho musanga mu biganiro bagire, muhamagare umwibarize ibibazo ibyo ngibyo. Byose babimbaze, babimbaze, bambaze ibibazo byose, ndabaha imirongo y'ibisubizo, ndakora umuti, twe dukora umuti muri ruda, ntitwikoraho. Yego, urakoze cyane, ambasada wa ruda ku isi yose ushingiye ku. Iminara miremire uregeyeho n'abaturage bo mu karere ka Musanze, ka Gakenke, aka Rulindo, aka Rubavu, noneho na Ngororero, Ruhango, noneho Kamonyi, Muhanga, Nyaruguru, nabo bari ku murongo, bari kugukurikira, noneho akarere ka Nyanza na Bugesera, noneho twakonekitinze n'abiriya Nyagatare bose na Bangoma bose barimo barakurikira. Ntugire impungenge, ukoze neza cyane kuba bagezeho ubutumwa. Nanjye ndimo kukonekitinga n'abandi b'uturere twose 30, bose baraba bakurikira ijambo mu kanya, noneho n'abo mu mirenge yose 416 mu Rwanda yose igize u Rwanda, bose abafite kode zo kuri satelite za Ruda barimo baradukurikira gatanu ku kandi. Yego, ukoze neza cyane. Yego, nawe babwire ukuntu Abaruda bose bafashe umwanzuro, baranyemeza ku isi yose. Yego. Ntibaze ngo mwaramutoye ni perezida, nuko aba perezida. Yego, urashaka kumusubiza? Yego, subiza. Barafinda akaba asaba imfubyi n'abapfakazi, bivuze niwe papa wabo. Ubundi sogokuru wacu akaba Barafinda nk'umukuru w'umurura mukuru urimo uhagaze imbere mu gihugu, ufashe igicumbi. Icyo arikora nya ubyumva utyo kandi ubyiteho, niko bimeze. Ubwo se utekereza ko abamutoye nta bwenge bagira? Ese utekereza ko Imana yamuhaye ubwo buyobozi, iyo niyo usuzugura ubona ko nta bwenge igira? Babwire. Ariko muzarindagira kugeza ryari? Wapi, wapi kabisa, wapi. Yego, mwarimu w'umunyapolitike nigishije kwigisha politike, kuko urabizi nta mukuru utagira mukuru we. Nimba narabigishe politike nziza, nsubiriza uriya mukeba ubona kuri satelite ibintu avuga ngo wapi wapi, n'ariya magambo yongeyeho. Uramubona uko ahagaze kubera gutsindwa, yabuze uko yifata, yabuze uko yabyitwaramo. Yego, musubize ukurikije ibyo bikuri imbere, ari kuvuga. Yego. Reba rubanda rumuri inyuma, ariko wowe. Bambwirire ukuntu twabaruda tutikoraho, ukuntu dushyigikiwe na rubanda, kuko turi umutungo bwite wa rubanda. Reba rubanda rumuri inyuma, ariko Mubwire. wowe abari inyuma yawe ni bangahe? Musobanurire. Uzi ko nta n'imbwa iri inyuma yawe cyangwa ihene? Mubaze. Ayayayaya, shanga ubuze icyo atuka inkaraba ngo dore igicebe cyayo. Ujye ubabwira. Umugira ishyari kubera ko ari muri rubanda bamwumva ayayayaya sha. Baranantinya. Tuvuga neza ngo ubukana bw'imboga ntibwotsa imbehe, kandi ngo ubukana bw'imbwa bushira mu murizo. Nawe uravuga ukiriya azagutegeka, nunava aho uzajya uzasanga ari nawe uhategeka. Ujye ubasobanurira bumve, kuko ibintu bigira si byiza kandi birumvikana. Abantu bose bavukira amezi 9 yagenwe n'Imana n'igeno ry'Uwiteka. Bityo rero binjire mu gikamyo, tugane mu Rugwiro, tujye kuyobora u Rwanda neza, tubarindire umutekano wabo n'imitungo yabo n'imiryango yabo n'inshuti zabo, bazarambe, barambe, turambe, turambane twese hamwe. Murakoze cyane mwese kuba mwatanze ibitekerezo byanyu by'inyamibwa mu Rwanda, East Africa na Africa no ku isi yose. Yego, abaho mu migabane yose ndabashuhuje kandi abashimiye cyane mwese mwese hamwe. Uyu ni umuruda mukuru. Muduhamagara ku gasaraba 257 834 2622, mutugezaho ibitekerezo byanyu, ibyifuzo, ibibazo n'ibisubizo, ku bibazo byose byugarije ikiremwamuntu ku isi yose. Uyu ni umukuru w'Abaruda, umuruda mukuru, perezida nyaperezida nyawe, kubera nta mukuru utagira mukuru we.